Isezerano rya kera, igitabo cya kabiri cyanditswe na Mose cyiswe kuva. Igice cyaho ni cya 27, umurongo waho ni wa 21. Haragira hati, mwihema ryibonanira inyuma ya wa mwenda ukingirije ibihamya, abariho Aroni n'abana be bazajya baritunganiriza. Kugira ngo ryakire imbere y'Uwiteka, rihere nimugoroba rigeze mu gitondo, mu bihe by'Abisirayeli byose rizaba itegeko ridakuka, bakwiriye kujya bitondera.